Wansaidie Baba, wansaidie. Hariyo nguje ntabo mugabo nkumutse agasubira. Agaswingingira. Wansaidie. Arahuraho 200. Wansaidie Baba, wansaidie, wansaidie Baba, wansaidie Baba, wansaidie, wansaidie Baba. Yemwe ntago mwama, wansaidie. Ngo Bikira Mariya wabyaye Yesu ku musaraba adasa n'icyaha bijyana nta cyaha akoze ngo wakomeje ukagenda. Rekera aho Wansaidie, ngaho gusabirizwa, nta soni, nta soni koko. Rekera aho ngaho se gusabirizwa, nta soni, nta soni koko. Ah, maze rero mukarenga uretse ego kase barakuzi kuzi kwiyagura bwera bwera hure n'amacinya akatetereza ngo ubu rero wabonyemo umushinga yose uravuga uti mbaye ngiye gusaba nta kibazo ngo we nakusatura ubwonko nkaburangaza. Wanditse utandase. Ngo utandase nyine. Ukaraswa amabuye. Ese uratira ibi Nta soni koko, nta soni ufite. Wagira ngo kiritumye. Ariko man, ariko Bikira Mariya, Ubu si wari ukwiye kwifata yego ukavuga uti njyewe ngiye gucunga umushinga, uwo mushinga ni ubwo gusabiriza yego buretse kumbandagaza. Wanditse. Wanditse ukareka. Uravuze uti njyewe gukora mwene rwaje kare mwene rusigashiki ntabwo nzaja gukora. Wansaidie Baba. Siba wanyana y'imbwa mbona bako kabukuruna urarebye usanga ntakuzi aha kajanja konyoka. Wamvuyemo. Ngo mvaho nyine. Ndakubwiye ngo vanamo mbona mwanyana y'imbwa mbona. Wanditse ariko nkisabira. Gasaba imbwa amazi cyangwa usaba uburozi. Wamvuyeho ato. Muco wo gusaba ntabwo ari mwiza, jya urabimenya. Amabyiwe. Ngo hari igihe nagusandaza, hari igihe nagusubiza mu ntuza hasoni. Wamviriye ku ise tukagenda. Iyi senta ni iyande? Wowe hari isambu twateka. Ushinzwe iki? Wowe se ushinzwe? Ushinzwe iki? Wamabyiwe. Ngo ndamaki? Waguhise. Ako kantu gasubiremo. Uri amabyi. Gasubiremo. Uri amabyi. Ongera ugasubiremo. Wabikonda we. Ata bwana we, hasoni. Kandi uri gusuzugura nde? Kari mbese ngo kiratora. Ese wandikiye amafaranga yanjye? Wandikiye amafaranga yanjye. Ndakuvuga ngo hita uhaguruka nonaho usubire mwanya. Mpaguruka njya heza amabyi. Ntukaze kunsebereza umudugudu. Yego kuba baramwenije nshungura umudugudu. Umudugudu ni uwa sose n'uwa nyoko. Ngo Karwata. Sesa, okay. Tuje mu mitsi se. Mbo tuje mu mitsi. Wavuye. Nyine mbwira tuje mu mitsi. Wavuye Ye. ukagenda. Ngo ngende kwisabira. Gasaba imbwa amazi. Gasaba imbwa amagufa. Ngo Wamabyiwe. Ntabwo ushobora guhaguruka hano. Nyine bivuge, bivuge, bivuge. Ntabwo ushobora kugenda ngo uje gushaka imirimo yo gukora. Ndikubwira ngo n'ikindi gihe n'ugundi munsi. Nta soni. Ugiye he? Ugiye he? Nakubwiye ngo taha. Ndetse nkisabira. Cya, yakuramo amaboko uje kwa Caroline. Utayisenga. Ngo? Wamabyiwe. Ngo nguke? Akazi ka mudugudu ndaza kugasezera. Kuko ntarebye neza nagasigamo ubuzima. Nubwo nta kaboko ufite nakwica wowe. Uraza kwereka. Kaboko ufite, nta kaboko ufite. Nubwo nta kaboko Nta mfite soni. nakwica. Ubihagaze ko nta kaboko ufite Nta kaboko mfite. wo kavanwamo nyababyeyi. Ntako mfite. Ngo icyo ni igiki wakunditsemo aho? Ikihe se? Ni igiti gishinzemo. Ahubwo ako Cyakora. gasabo ndakamena ahubwo. Cyakora aka kazi ko ngiye kukavamo, ngiye kukavamo, ntabwo naje kugwa mu kazi. Ufite telefone? Yicarire neza. Ngo aho kugira ngo wongere wicare nakwica wenda nkakwirega. Mwansaidiye baba. Ariko Kandi ndakuvuna. ariko wa muhungu ugiraga ubwenge nyine, ugiraga ubwenge mu mutwe wawe. Wanditse nkisabira Nyine nawe. ujya wumva uyu mutwe wawe urakoraga buno. Ase wanditse. Yego. Eh? Wanditse. Mureke se Wanditse. genda karinda ye, hita ugenda nona, cyangwa urabona nakwihora ukavuga ngo njyewe muze namwe wankangaga, nta n'umuntu ndenzaga amavi. Eh? Nta n'umuntu uje undenzaga amavi kugira ngo uzanabyemere. Urarenga. Niyo wazana narasiko na nyoko. Urarenga. Ntabwo mwankangaga. Nawe uzakangwe na nyoko. Ngo Uzakangwe na nyoko. Okay, ubwo kugutera nkakugeza kwa siko kwa nyoko nibyo bikubera. Ate wanditse. Wanditse. Eh? Wanditse. Uretse Wanditse. kugira ngo wananiraga. Ndeka. Nta soni. Wanditse. Tugende mwa. Ndakura. Okay, ngaho turomboka aho ngaho ujya gusabira hariya hepfo, nta soni. Wamabyiwe. Nakubwiye ntiwanyana y'imbwa we, shaka ikintu ukora kikuvana mu bukene kikujyane mu ntuza. Ninde se? Ndakubwira nti ntabwo nkeneye kujya N'inkuba yambaye ishashi. ngo Gakubitwa n'inkuba yambaye ishashi. Washatse ikintu ukora ukava muri ubwo bugegera, ubwo bugetura nta kintu bwakugezagaho, yego. Nawe ugenda ubwo bugetura nawe ujyana iwanyu. Singa amabingo usubire mwanyu. Bikakungaraguza agati. Ngo Bikakungaraguza agati. ninjye wakugaragurira Niba agati? ndi gusaba ntacyo bikureba. None ugusaba nde? Uri gusaba nde? Amafaranga yanjye yamennye nahita nkwica. Kamene ku mutima bagihangara. Nawe umeneka agasi. Ngo Wakabiwe. kabihirwe n'ubuzima nk'uko bwakubihiye. Aho wanditse ubundi nkajya Nakubwira ngo genda buce ku mbuga ya nyoko urakoma gusanga. Nawe ukicare mu kabi kanyu. Ngo Ukicare mu kabi. Atabwana we, nta soni, urariboroga iki? Nze nkwereke ahari gutega ibyo bigiye kukwica. Karindagire gahure n'amategeko, karindaye kwiruka rwakubonye cyangwa wirukiriye bagutaba bagusomera mu Reba gihe. ukuntu ngize. Ngo Reba ukuntu ngize. Nkugize nte? Nkugize nte nyine? Nkugize nte? Nkugize nte?